uno munsi rero twasuye muhahe.com. Ese bakora ibiki? Ese muri muhahe.com ni ibiki bibamo, ni ibiki basavinga? Bagiye kutuganiza byinshi bitandukanye. Ushaka gutanga itekerezo wa reba nimero ziri kuri ekara, ukohereza ubutumwa bugufi cyangwa ukaduhamagara ukatubwira byinshi bitandukanye, cyangwa nimba uri umushoramari cyangwa se uri umunyarwanda muri rusange ukora business, waza twandikira cyangwa ukaduhamagara ukatubwira, tukaza tukagusura ukatubwira ibyo umaze kugeraho, ibyo ukora, hanyuma tukabimurikira abadukurikiye ndetse n'inama utanga tukayimurikira abadukurikiye. Iki ni ikiganiro Menya Kubaho, tugiye muri muhahe.com. Ikaze kuri Victory TV by'umwihariko mu kiganiro Menya Kubaho. Turabashimiye cyane, murakoze kuduha ikaze mu kiganiro cya Victory TV. Nitwa Merekeje Kanani, nkaba ndi umwe mu bagize muhahe.com, akaba ni nanjye umuyobozi wayo, aho tubashimiye cyane nka Victory TV aho mwatekereje kuza kudusura no kugira ngo murusheho kuba twabasobanurira ibyerekeranye na muhahe cyangwa se ibyo dukora muri muhahe. Ndumva mbashimiye cyane. Urakoze cyane, uvuze ko ari we muyobozi wa muhahe.com. Ubundi umuntu yumvishije muhahe.com yakumva iki? Hakorerwamo iki muri muhahe.com? Cyane ko umuntu ari kumva ngo muhahe.com bivugitse nkaho ari ibintu bya online n'iki. Bidusobanuriye muri makeya. Ubundi muhahe.com biranumvikana. Iyo wavuze muhahe ni terime y'ikinyarwanda yumvikana igendanye no guhaha cyangwa se gushopinga. Noneho iyo hajeho .com ni uburyo buvuze ngo guhaha mu buryo bw'ikoranabuhanga, aho ushobora kugura ikintu mu buryo navuga ngo buri bw'ikoranabuhanga, ndetse nk'uko wavuga uhaha ibintu mu buryo busanzwe tuba twabasha mbese kuba twabikugezaho. muhahe.com navuga ngo ni uburyo bugezweho tugendanye n'aho igihe kiri kwerekeza, aho abantu bashobora kugura ibintu mu buryo bw'ikoranabuhanga ndetse mu buryo bunaboroheye cyane bikabasha kubageraho. Muhahe ubundi navuga ngo ni ijambo ry'ikinyarwanda ryumvikana mu bigendanye no guhaha cyangwa se kugura ibintu mu buryo butandukanye. Akaba rero ari muhahe.com, no website navuga ngo ni ubucuruzi cyangwa se ni isoko ryo kuri internet, aho umuntu ashobora kugura ibintu nk'uko tumenyereye amasoko asanzwe atandukanye, abantu bashobora kujyamo bakagura ibintu, ibiribwa cyangwa se imyenda. Ubu rero bwa muhahe.com ni uburyo bw'ikoranabuhanga umuntu naho ashobora kuguriraho ibintu bitandukanye, kandi noneho icyiza bikabasha no kumugeraho bimworoheye. Muri makeya rero nasobanura ko muhahe.com ni isoko rusange abantu bashobora kuguramo ibintu bitandukanye. Nkisengera akabazo k'amatsiko ukivuga ati tumenyereye ko umuntu ajya ku isoko ajyanye amafaranga ari ugiye kwihahira akagura ibintu akabizana mu rugo agateka cyangwa se agakora bimwe na bimwe. Ese mwebwe mufite muhahe ni isoko? Mufite isoko ku buryo umuntu ababwira gute? Mbese muhurira he? Umuntu azaho mukorera akavuga ati muduhereze ibintu ni isoko, mukora mute? Ubundi muhahe navuga ngo ni isoko, ariko ni isoko rigari cyangwa se ni isoko navuga ngo rinini ry'uburyo bw'ikoranabuhanga, aho utarindira kuva mu rugo iwawe ngo ujye gushaka ibintu ahantu hatandukanye mu masoko tumenyereye, ahubwo navuga ngo twakuzana isoko hafi yawe, aho ukoresha cyakoze cyo navuga ngo ikoranabuhanga, ufite wenda telefone, computer, aho ushobora kugura ikintu kikagusanga mu rugo utarinze kuhava. Navuga rero haba harimo ibicuruzwa bitandukanye nk'ibyo dusanzwe tumenyera mu masoko ari yose. Na muhahe rero ni isoko ariko mu buryo bw'ikoranabuhanga. Tugeze navuga ngo turi mu kinyejana cyangwa se muri iki gihe aho iterambere riri kugenda ryihuta, cyangwa se ikoranabuhanga niryo uyu munsi rikataje imbere, cyane cyane ko n'umuntu utari kujyana naryo ashobora kuhasigarira akenshi. Navuga rero nyuma ko ikoranabuhanga uyu munsi rifite umuvuduko navuga munini, aho ugasanga abantu baracyafata umwanya batakaza igihe cyabo bajya gushakisha ibintu, twatekereje kuba twabazanira uburyo buboroheye umuntu akaba ashobora guhaha ahahiye ndetse yifashishije rya koranabuhanga tumaze twese kwinjiramo mu buryo bumworoheye cyane. Navuga rero muhahe ni isoko ririmo ibicuruzwa byose ushobora gukenera, nk'uko bisa mu buzima busanzwe dukenera ibintu bitandukanye, nawe ushobora kubona ibyo bicuruzwa. Ariko wenda itandukana nk'amasoko asanzwe nuko ni uburyo bw'ikoranabuhanga. Birumvikana yuko kugira ngo washobora guhahira kuri isoko ryacu nuko ufite ikintu runaka cyagufasha cy'ikoranabuhanga, telefone ishobora
kuba smartphone, ishobora kuba computer, ibyo byose n'ubundi dusanga tubifite. Uyu munsi urebye abanyarwanda muri rusange nuvuga ngo bafite navuga ngo ntawe utagikoresha ikoranabuhanga, bafite ibyo bikorwa bitandukanye, ariko ugasanga ntabwo barabasha kumenya neza ibyo kubyaza umusaruro mu buzima bwabo busanzwe ku buryo byabafasha, bikabasha ndetse no kugira ikindi bibamarira. Twebwe rero dutekereza ko cyangwa se icyo twatekereje ni ugufasha abanyarwanda muri rusange kwifashisha rya koranabuhanga tumaze kwinjiramo, kuba rero bashobora kuribyaza umusaruro, navuga ngo mu buzima bwabo busanzwe, aho rero ushobora gushopinga cyangwa se ugakenera serivisi zitandukanye ukabasha no kuzibonera mu buryo bukoroheye kuri Muhahe. Kandi noneho ikiza kiri aho ngaho, ntabwo twemerera ko umuntu agomba gufata umwanya ajya gushakisha ibintu ahantu hatandukanye, rimwe na rimwe ugasanga ntanazi neza ajya kugisanga. Ni ukuvuga ngo rero muhahe.com ni uburyo bukorohereza kubona ibyo ushaka mu gihe gitoya, kandi ikirenze icyo ngicyo ni uko no kubikugezaho bitagusaba kuva mu rugo, ahubwo banabigusangisha mu rugo. Ni ukuvuga ngo turabikuzanira iwawe, bikabasha gutuma utabasha guhagarika ibyo wari urimo gukora, ugakomeza gahunda zawe, kandi na bya bindi wari ukeneye bikabasha kukugeraho. Rero muri makeya Muhahe ni isoko navuga ngo rishobora gufasha abantu ariko bifashishije ikoranabuhanga, kuba bashobora kurihahiraho ibintu bitandukanye. Urakoze cyane, ngira ngo abakunzi bacu badukurikiye bari kubaza ibibazo byinshi cyane. Nimba ushaka kubaza ikibazo wakandika message kuri nimero iri kuri ekara, hanyuma ukabaza ikibazo, Kanani turi kumwe twamukubariza hanyuma tukagusubiza. Ngisengera akabazo k'amatsiko muri aka kanya uri kuvuga gutyo. Ubundi Muhahe bikorwa gute? Menyereye ko njya guhaha nkagenda njyanye amafaranga, ese umuntu yandika online akavuga ati ndashaka ikintu iki n'iki akacyandika, hanyuma mukahita mubimuzanira akishyura nyuma, bigenda gute? Ubundi umuntu abandikiye arandika akahita yishyura, yamara kwishyura mukabona kuzana ikintu, cyangwa se arabatuma mukabizana akabona kubishyura? Urakoze cyane ku kibazo cyiza. Uburyo rero muhahe.com dukora, navuga ngo bitewe n'uko abanyarwanda baracyafite uburyo batinya ibintu by'ikoranabuhanga, rimwe na rimwe akaba bagira ikibazo cyo kwizera, ese nagura ikintu kuri internet kikangeraho, ese ubundi nakishyura gute? Kuri Muhahe rero ntekereza ko hari igisubizo twahaye abanyarwanda ku bigendanye no guhaha mu buryo bw'ikoranabuhanga. Icyo nababwira cya mbere ni uko iyo uguze ikintu kuri muhahe.com turakikuzanira rwose neza cyane kandi mu gihe gitoya. Ikindi ni ukuvuga ngo wandika ijambo muhahe.com cyangwa se muhahe.com, niyo navuga imvugo rusange imenyerewe, aho ujya kuri Google cyangwa se bitewe na browser washaka gukoresha, ukandika kuri Google cyangwa se mu buryo bw'ikoranabuhanga kuri internet, ukabasha kwandikamo muhahe.com. Ukibyandikamo ubona website yacu cyangwa se ubona urubuga rwacu, ruza hariho ibintu bitandukanye, ruba mu Kinyarwanda no mu Cyongereza, uhitamo ururimi ushaka. Icyo gihe rero ureba product ushobora kwifuza gukenera. Ikindi tugiraho ushobora gushakira ikintu natwe kuri website yacu muhahe.com, aho ushobora gushaka produit cyangwa se igicuruzwa wumva ukeneye, kugira ngo bikorohereze kukibona mu gihe mbese byihuse. Rero iyo ukibonye wagikandaho ukareba haba hariho ubusobanuro butandukanye bugendanye n'icyo gicuruzwa ushaka kugura bitewe n'icyo ushaka, urakibona, ukaba rero wabona kinyuzwe n'uko ubishaka, haba hariho uburyo bwo kukishyura. Ushobora kubanza kwiyandikisha ku rubuga rwacu, ushobora no kutari ngombwa ko rwiyandikaho, ukabasha rero navuga ngo kugura cyangwa se kwishyura. Iyo ukanze ahanditse kwishyura, uhita rero ugeraho uburyo bwo kwishyuramo. Twemerera uburyo butandukanye umuntu ashobora kutwishyuramo, busa navuga ngo n'ubundi abanyarwanda bamenyereye. Uyu munsi ufite amafaranga kuri telefone yawe, ushobora kuguhaha cyangwa se kwishyura ibindi bintu bisanzwe bikenerwa. Natwe rero ubwo buryo burahari, aho ku mafaranga handi uyafite kuri telefone yawe, bitewe n'igicuruzwa cyangwa se icyo wumva washakaga, ushobora kukibona ukanakishyura ukoresheje za nzira zisanzwe. Navuga rero icyo biba bisaba umuntu nta kindi, ni ukuba wenda ufite igikorwa cy'ikoranabuhanga cyangwa se internet. Mukorana n'amabanki?
dukorana n'amabanki atandukanye bitewe n'aho umuntu ashobora kuba afite amafaranga ashobora guhahira ku buryo bwacu bwa muhahe.com. Cyane cyane twifuza ko mu buryo bwo gufasha abanyarwanda no gukoresha ikoranabuhanga, cyane cyane ko turi kwinjira mu ikoreshwa ry'ikoranabuhanga cyane. Uyu munsi tubona ko ibicuruzwa cyangwa se no mu buzima busanzwe ahantu hose usigaye ujya ushobora kwishyura utarinze kubaheza amafaranga mu buryo bwo mu ntoki, ahubwo ugakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga bumaze kugaragara butandukanye, buba buhari ari bwinshi. Ubwo buryo rero natwe turabwemera. Ushobora kuba ufite amafaranga kuri banki, ushobora kuba ufite ikarita yo kuri banki cyangwa afite kuri telefone. Icyo usabwa ni ukuba waje kuri muhahe.com ukareba igicuruzwa wifuza, then ugahitamo zimwe muri izo nzira zitandukanye ushobora kwishyuriraho, cyangwa se wabasha ufite amafaranga ushobora kwishyura bitewe n'igicuruzwa wahisemo. Hanyuma njye ndi umukiriya, nibereye i Butare, nguze wenda umwenda n'imyenda murayicuruza, ngiye kuri website yanyu, mpisemo ngura umwenda, mpisemo aho bishyurira, ndishyura, amafaranga ahita bagera, message ihita ibageraho ko nishyuye nkeneye iki gicuruzwa. Iyo wishyuye ikintu, uburyo wishyuyemo tuhita tububona. Nuvuga ngo iyo twishyura tubona iyo message, yewe no kuri website yacu haba hariho uburyo uwo muntu ahaherereye n'igicuruzwa yaguze n'uburyo yakoresheje yishyura, byose turabibona. Mu yandi magambo nuvuga ngo ni uburyo buri transparency cyane, aho hadashobora kuzamo ibintu by'amanyanga. Urugero, mu buzima busanzwe ushobora kuza kunyishyura simbe wenda tukaba dushobora kuvuga ko utanyishyuye, birashoboka, ariko kuri twebwe ntabwo bishoboka. Nuvuga ngo iyo twishyuye kuri website yacu haba hariho inzira zo kwishyuza na website yacu. Iyo ukishyura ubwo buryo buhita bwisetinga muri iyo nzira wishyuriyemo. Ikindi natwe kuri website yacu ugaragaza za nzira wishyuriyemo, tuhita tubona message ko umuntu runaka uhereye ahantu n'aha, wenda bitewe n'ahantu uherereye, yuko hari igicuruzwa runaka uguze. Ngira ngo ni ibitugana ku musozi w'ikiganiro Menya Kubaho. Reka mbibutse ko kicaho buri wa gatatu guhera saa moya kugeza saa moya n'igice. Wadukurikira kuri Instagram Uwera Joseline, cyangwa se ukadukurikira kuri Facebook Uwera Joseline, YouTube channel ni Menya Kubaho, cyangwa se indi Instagram Uwa Jojo, ukareba amakuru menshi atandukanye, ukareba ibijyanye n'ikiganiro Menya Kubaho, ukareba byinshi bitandukanye, cyangwa ukajya kuri Star Time ni channel 113 ukareba ibiganiro byinshi bitandukanye, ndetse ukirebera Victory TV. Tubibutsa ko imipira na akarusho iwacu muri umupira, imipira itandukanye, amafilme, desanime, ni ibintu n'uburyohe gusa. Turi kugana ku musozo, ngira ngo watubwira nk'ibintu bitanu by'imfatizo Muhahe, byerekana ko Muhahe abanyarwanda bayikeneye cyane. Urakoze cyane. Ibintu bitanu navuga ngo bituma abantu cyangwa se abantu babona ko bakeneye Muhahe, ntabwo ari bitanu gusa, biranarenga, ariko wenda bike muri byo. Icya mbere rero Muhahe gituma umuntu ayikeneye ni uburyo bw'umutekano. Umutekano, iyo tuvuze umutekano, nakubwiye yuko kuva ngaho ujye mu mujyi ushobora guhura na accident, ushobora guhura na za ambutiyaje, ushobora guhura n'ibintu bitandukanye. Hari n'abatekamutwe ku mugani batandukanye bashobora no kuhakwibira. Icyo rero ni ikintu cya mbere cyagukundisha cyangwa se cyatuma Muhahe yakubera igisubizo. Kuba wajya guhaha ukaba ufite risk y'uko bakwiba, icyo ni icyambere, kuko Muhahe yo irabikuzanira ikabigeza mu iwawe mu rugo. Icyo ni icyambere cyakwemeza ko wakandika www.muhahe.com hanyuma bakabikugeza iwawe. Icya kabiri navuga ngo ni uburyo bwo kwiteza imbere, saving. Dufasha abantu gusavinga amafaranga yabo. Navuga ngo tuvuge nk'urugero, uyu munsi byashoboka ko wenda wavanga ukajya mu mujyi kuguraho ikintu kiri bugagarare 35, ugashyiraho na wa mwanya uri bukoreshe, ugashyiraho bitewe n'ibintu uri bufate. Uyu munsi rero nakubwira yuko icyambere guhahira kuri Muhahe ibiciro byabo birahendutse, ntago bihenze. Ikindi navuga ngo ya mafaranga washobora gukoresha y'amatransport, twebwe turayagusevingira, ntago uri bubashe kuyasipendinga. Ikindi cy'akarusho nuko ku bakiriya bacu
uko bagenda batugurira kenshi tugenda navuga ngo tubasigiramo amafaranga yo kwisevingira. Nuvuga ngo uyu munsi ushobora kutugurira, uko ugenda tugurira kenshi hari amafaranga agenda asigara ku buryo ubutaha wari ukeneye kugura ikintu cy'ibihumbi 10 tukakiguhera ubuntu, tukaba twakiguhera ubuntu. Ibyo ntekereza ko nabyo byabasha ibihumbi 10 kuba hari ikindi kintu wabikoza. Ni uburyo bwo gusevinga, nicyo nenda navuga bishobora gufasha cyatuma abantu bumva ko bakeneye muhahe. Icya gatatu, uyu munsi iyo turebye navuga ngo ku bantu bakora wenda business, navuga ngo kumenyekana twamenye ko si ikintu cyoroheje, wenda nko kuri za televiziyo turabizi icyo bisaba. Uyu munsi tworohereza umuntu kuba ibyo afite cyangwa se akora bishobora kuba kumenyekana mu gihe gito kandi global ku isi yose. Abantu bashobora gusobanukirwa n'imishinga cyangwa se business yawe. Ikindi ukaba ushobora kugezaho business yawe kw'abo bantu. Urugero, ushobora gukora amakanzu nk'aya ngaya ariko ugasanga mu Rwanda nta nubwo abantu bayakunda, nta nubwo banayazi, ntibanabasha no kubasha kuyagurira, ariko wabizana tukabishyira kuri muhahe.com. Abo bantu bari ahantu hatandukanye, bari Gisenyi, bari mu bihugu bitandukanye, bakabona amakanzu bakayakunda, bakanayagura tukayabasangisha. Ubwo ni mu rwego rw'imikoranire n'abashoramari, ntabwo twabigarutseho cyane n'uburyo mukorana, ariko uri kubivuga wabisobanuyeho ko mukorana nk'umuntu ufite business, kuyizana mukamwamamaza ari byo byoroshye kugira imikoranire akabona n'abakiriya. Wenda kwako ngako navuga ngo ku bantu bafite ibyo bakora, bafite ubucuruzi runaka bakora, nababwira yuko kudusanga hari uburyo bworoheje ibyo bakora ko bimenyekana. Ikindi cya kabiri, nta n'ikiguzi. Ikindi cya kabiri ni uko serivisi batanga tubasha kuzibagereza ko abantu ahantu hatandukanye. Nk'urugero twavugaga, wenda ufite amakanzu ucuruza, umuntu urwamagana ntago akuzi, ntazi nawe yayasanga, yewe ushobora no kujya kuri televiziyo umuntu akayikunda ariko bikamunanira kubona yamusanga. Kugira ngo nzave Nyagatare nzi Kigali gushaka iyo kanzu si ibintu byanyorohera, ariko uyu munsi nshobora kwibonera muhahe.com n'iyo kanzu nkayibona, nkanegekana nsanga Nyagatare. So iyo n'indi nyungu bafite yo kuba ibicuruzwa byabo bishobora gucururizwa ku isi yose, abantu bakabasha kuba babona ibyo bicuruzwa byabo, kandi nabo bantu tukabasha kwibagezaho mu gihe gitoya. Kandi kuri kote rero y'umucuruzi cyangwa se umuntu ufite ibyo ashaka gukora cyangwa se ufite business afite, ni inyungu nyinshi cyane nawe afite kuri muhahe yo kuba yabasha kugeza serivisi ze ku bantu batandukanye. Ikindi nuko abantu bashaka kumenya ibyo bintu akora bitamuhenze, bikamutwara navuga ngo bitamuhenze. Ikindi kandi tukanabimugereza kw'abo bantu. Ntekereza ko si abacuruzi benshi muri Rwanda ugura ikintu akanakikuzanira, ariko uyu munsi ntekereza ko nzahantu ujya kugura ikintu bakananwaza, byaba ari byiza cyane, byajya binyorohereza. So ngicyo rero impamvu yatuma abo bacuruzi bashobora kutusanga, tukabacururiza ibyo bicuruzwa byabo, tukanabibagereza kw'abo bakiriya babo. Cyane ko uyu munsi bitewe n'aho uherereye ntago byakorohereza kuba wabasha kuba ibyo bicuruzwa byawe wabikura wenda Gisenyi ukabigeza za Nyagatare, cyangwa no mu Nyagatare. Uburyo bwo kubibona si ikintu cyoroheje. Ikindi wenda navuga nuko indi nyungu yindi ihari nuko ku mucuruzi by'umwihariko we tumuhereza uburyo ashobora no kwikoreshereza system yacu. Nuvuga ngo nawe kubasha kubona abantu bashobora kuba bakunze ibicuruzwa bye, ababiguze, cyangwa se n'ahantu baherereye, akaba nashobora kubisangishijwe ku giti cye. Ntekereza ko birashoboka ko umuntu wese yavuga ati ko turi kwinjira mu isi ikoranabuhanga, nanjye nakikoreshereza website yanjye, cyangwa se nanjye nabasha kubyikorera. Ariko icya mbere wenda ko hari ababishobora koko, ariko hari n'abatabishobora. Ikindi si n'ibintu bihendutse ku buryo wenda avuga gukora website birahenze, nazo turazikora, ariko ntabwo navuga ngo buri wese byamworohereza bitewe n'ibyo akora. Ariko twebwe twagukoreye website ushobora kwifashisha, ikaba ari website yawe iri kuri website yacu, ushobora gushyiraho bya bicuruzwa byawe ukabicururiza kuri website yacu, ndetse tukanabibasha no kubikugereza ko abantu bose. Dukora amasaha 24, igihe utahari wagiye kwiruhukira turahari, turakubereye tugukurikiranira ibyerekeye na business yawe. Muri makiya rero dusigara dufite business ari twebwe turi kujya gute kwikora, kandi ntago bitwishyurira, nta kiguzi bitubikwakira. Navuga ngo rero ni inyungu nyinshi ku bantu bafite business. Inyungu yacu navuga ngo kuyo uje ko dukorana tugira uburyo tugirana amasezerano.
iyo tucuruje iki kintu cyawe hari amafaranga commission dusigarana, navuga ngo iyo tutagicuruje nta kintu tukwishyuza, ariko iyo twagicuruje nyine hari commission dusigira z'iki gicuruzwa cyawe tuba twacuruje, mu rwego rwo gufasha abanyarwanda kumenyekanisha ibyo bakora ndetse no kubasha nabo kuzamura business zabo. Iyo urumva tugiye kubabwira ati muduhereze amafaranga tutanacuruje, kandi ubundi ikibazo gihari ari uko rimwe na rimwe badafite n'ubushobozi bwo kujya kwiyamamaza bitewe n'itangazamakuru, uburyo bwo kwamamaza, natwe ntacyo twagutandukana n'andi matangazamakuru. So icyo twego twashyizeho cy'umwihariko ni uko tukumenyekanisha ibyo ukora nta kiguzi, icya kabiri tukagucururiza donc tubona amafaranga ko twacuruje. Iyo tutacuruje nta mafaranga tukwishyuza. Ibyo rero ni ibintu bishobora gufasha buri business yose n'urwego yabiriho ku buryo bishobora kwigirira akamaro. Impamvu ya kane yatuma abantu bakunda Muhahe cyangwa se bakorana na Muhahe nuko dufasha urubyiruko kwiteza imbere. Ntekereza yuko rero ari igisubizo ku rubyiruko cyane, by'umwihariko aho bashobora kwifashisha website yacu bakabasha kuyibyaza umusaruro, babasha kuba ibicuruzwa tuba twashyizeho bashobora kubicuruza nta kiguzi basabwe cyo kuba babicuruza. Ikindi kandi kuba bafite proje zabo cyangwa se ibikorwa runaka byabo bafite bashaka kumenyekanisha, bashobora kudusanga. Ibyo byose rero n'indi mpamvu nyirizina yatuma abanyarwanda koko babona ko bakwiriye cyangwa se bari bakeneye Muhahe. Ikindi nuko navuga ngo dufasha abanyarwanda natwe navuga ngo gutinyuka no gukoresha ikoranabuhanga ndetse ntibasigare inyuma, bakabasha kujyana n'igihe, bakabasha ndetse kuba abantu navuga ngo basirimutse rega, bakabasha kubona ibintu bibanogeye kandi biborohereje. Navuga ngo kubakora business bakabasha gukomeza business zabo zikanatera n'imbere bataharinze gutakaza umwanya. Iyo ni impamvu ishobora gutuma ya kane abanyarwanda bahitamo cyangwa se gukoresha Muhahe. By'umwihariko navuga ngo ku rubyiruko cyane cyane, impamvu natinze ku rubyiruko nuko urubyiruko ari rwe cyane dukeneye gutegura ejo hacu heza. Ikintu cya gatanu rero, impamvu ya gatanu nuko twe tugerera abanyarwanda aho batakigerera, ni ukuvuga ngo kandi tukabazanira ibintu biri karite mu buryo navuga ngo bwihuse kandi navuga ngo bubanogeye. Rero tugane, udutume cyangwa se utubwire ibyo ushaka, aho biri twe tubashe kwakugera tubikugezeho navuga ngo mu buryo bunoze. Rero ndabashimira ku bw'iki kiganiro mwatekereje mugatekereza by'umwihariko n'abanyarwanda muri rusange kuba bashobora kuvuga imibereho ya muri business zabo. Ibyo biradufasha, by'umwihariko biradufasha iyo tubikurikira, tubasha mbese kumva neza ko hari abandi urubyiruko rugenzi rwacu ruri ahantu handi bitandukanye bitewe n'aho barimo mwageze, bakabasha kutwereka ibyo barimo. Rimwe na rimwe natwe hari icyo bitwungura bikaba byadufasha. Ndabashimiye cyane, nshimira ikiganiro cyanyu. Ikindi nanashimira navuga ngo nanabasaba gukomeza mukadusanga mu rubyiruko rutandukanye, mukabasha navuga ngo kudufasha muri ibyo birimo bitatworoheye bitugoye, ndetse navuga ngo dusaba n'abanyarwanda n'abandi batandukanye kudusanga kugira ngo turusheho kugirana imikoranire irambye. Murakoze cyane. ngira ngo abadukurikiye bakuyemo ibintu byinshi cyane. Mu kanya tugiye kwakira umwari n'umutegarugori nawe ukora ibijyanye n'ikoranabuhanga, tubwire byinshi bitandukanye, hanyuma turagaruka dusuza. Hanyuma Kanani, urakoze cyane kudusobanurira byinshi bitandukanye, kandi courage muhahe.com uhereye none nzajya nyikoresha. Reka gire icyo mbwira urubyiruko rudukurikiye, gukora ni kare, nta gukora washaje, ahubwo uhera ukiri umusore ugategura ejo hazaza hawe. Iyo uri umusore ubuteganya kuzagira umuryango cyangwa se ugafasha n'umuryango wawe, ubitegura ukiri mutoya, ntago bitegura wamaze gusaza. Rero iki nicyo gihe cyawe kugira ngo utekereze icyo uzaba cyo mu gihe kizaza, kandi ntago utekereza ngo nzaba iki ngiki hanyuma wicare ubivuge mu magambo, bigendana n'ibikorwa. Hera aka kanya uvuge ati ese nimba nzaba iki ngiki nizihe nzira nacamo kugira ngo izo nzozi mfite zizabimamo. Rero icara utekereze, hanyuma muri uko gutekereza
urebe ibyagufasha kugira ngo ugere ku nzozi zawe zibe impamo. Reka tuganire n'umwari n'umutegarugori, hanyuma turagaruka mu kanya tuvuga byinshi bitandukanye ndetse tunasoza. Ikaze kuri Victory TV, watangira utwibwira. Murakoze, nitwa Mukundwa Yvette, nkaba nkora muri Muhahe, nkaba nshinzwe ICT support muri Muhahe. Wow, ubundi uvuze ngo ICT support muri Muhahe, nk'umunyarwanda dukurikiye atabisobanukiwe yahita yumva iki? Gukora ibijyanye n'iki? Iyo mvuze ICT support muri Muhahe, babishatse kuvuga ko muri Muhahe ngewe iyo umuntu wenda aje nko kuri nuza website yacu akandika wenda nyine akomandinga nk'ikintu mpita mbibona nkahita musubiza hakiri kare. Wow, ni ibintu byiza cyane. Yvette, iyo umuntu yanditse online n'iki utumusubiza cyangwa akabaza ibibazo ukamusubiza, kuki ukora ibijyanye n'ikoranabuhanga? Nihe motivation wayikuye hehe? Motivation yanteye gukora ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga nuko mbona ko mu isi ya none ikoranabuhanga ni ikintu kiri gufasha abantu kandi kiri guteza imbere u Rwanda n'ibindi bihugu bitandukanye. Rero byatumye nanjye ninjira muri ICT kuko ni technology ikomeye cyane yagufasha kugera aho ugera, waba ufite igishoro cyangwa ntacyo ufite, kigufasha kugira aho uva naho ugera. Hanyuma nk'umuntu ashaka gusura Muhahe akavuga ati se aba bantu wenda mbere yuko dukorana reka mbanze menye aho bakorera ibyo bakora, ubundi mukorera hehe kugira ngo nk'umuntu uri kure ashaka kuza kubasura yakora yabigenza ate? Muhahe wayisanga ku muhanda uva Sonatube ujya Rwandex, urenze kuri Minisante hepfo gatoya hari inzu yitwa Penal House, niho wasanga Muhahe. Hanyuma nk'umuntu uri mu ntara wenda utaraza nk'Ikigali akeneye kuza kubasura cyangwa kareba imikorere yanyu, hari uburyo babasura cyangwa se kuri website bajyaho bakabona na contacts zanyu? Kuri website wasangaho contacts zacu, yaba Facebook n'izindi social media zitandukanye, hose wadusangaho hariho na contacts zacu. Hanyuma Yvette, turi gusoza, gira icyo ubwira abari n'abategarugori badukurikiye, nk'inama wabagira cyangwa se inyunganizi. Usanga abari n'abategarugori bari mu ikoranabuhanga ari bakeya cyane ugereranyije n'igitsina gabo. Ni iki wabagira, ni iki wabakangurira kugira ngo baze mu ikoranabuhanga? Ni ubuhe buryo wabonye mu ikoranabuhanga? Murakoze. Abakobwa bagenzi banjye aho bari bose, icyo nabakangura no kugana ikoranabuhanga kuko ryabafasha byinshi cyane kandi bageraho bava nabo bagera, atari kuvuga ngo ntibashoboye, ngo nta mbaraga bafite zo gukora, barazifite kandi barashaka ko natwe turabishobora tukanabikora. Rero icyo nabakangurira ni ukumva ko bashoboye kandi bafite n'imbaraga zo kugira aho bigeza, bagashyiramo imbaraga bakabikora neza. Yvette, inzozi ufite muri aka kanya ni izihe? Ubu ngubu inzozi mfite ni uko nyuma y'umwaka naba ndi ICT support ukomeye cyane ukorera company Muhahe yarageze kure cyane. Hanyuma muri izo nzozi ufite ni nk'icyo maze kugeraho muri aka kanya? Maze kugera kuri byinshi, ko maze kunguka byinshi. Naje gukora muri Muhahe hari ibyo ntazi, mageze bangishije byinshi kandi byinshi cyane byagize icyo bimfasha mu buzima bwanjye bwa buri munsi. Hanyuma ni nk'ikihe cyizere kiguha ko mu mwaka umwe uzaba ugeze ku nzozi ufite? Icyizere ni uko nari imeze mbere si uko ngubu nkimeze. Hari aho navuye hari n'aho nageze. Icyizere kirahari. Urakoze cyane Yvette. Murakoze namwe. Reka nshimira abantu bose bari badukurikiye. Iki cyari ikiganiro Menya Kubaho kuri Victory TV, kiba buri wa gatatu guhera saa moya kugeza saa moya n'igice. Ushaka gukurikira ibiganiro byagiye bicaho wajya kuri YouTube ukandika Menya Kubaho ukareba ibiganiro byose twagiye ducishaho, cyangwa se ukatwandikira kuri Facebook ni Uwera Joseline, cyangwa ukajya kuri Instagram ni Uwajojo ukatwandikira tukabuye byinshi bitandukanye. Niba ushaka ko tugusura wareba nimero ziri kuri ekara, hanyuma ukatwandikira SMS cyangwa se ukaduhamagara ukatubwira ibikorwa ukora, hanyuma tukazagusura
tukaguhuza n'abanyarwanda muri rusange. Ngira ngo abanyarwanda bari mu majyepfo, amajyaruguru, ibirasirazuba, ibirengerazuba, reka mbapepere mbifurize kugubwa neza, ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali ahangaha mu murwa, akazuba kavuye, akayaga, ibintu bimeze neza cyane, byose byivanze. Reka nsuze abageni bakoze ubukwe kwa gatandatu cyangwa se abari mu kwa buki, mbifurize kugubwa neza n'uburyohe, n'abakobwa batarakora ubukwe cyangwa se bafite abasheri, nimuze mu muryango w'abamama, ibintu bibereye neza, ibintu by'uburyohe. Reka mbifurize kugubwa neza, naho ubutaha kwa gatatu utaha tubabwira byinshi bitandukanye, ndetse kandi tubagirira aho mutabasha kugera. Iyi ni Victory TV, dukurikire kuri channel ni 113 kuri Star Time. Mugubwe neza mwirebera Victory TV. Ni Uwera Jocelyn. Ciao.